Kera hariho umugabo akitwa Ruzirabwoba, w'iki yabyara umuhungu amwita Bwobaburakiza. Cyangwa izina ni ryo muntu. Bwobaburakiza yabyirukanye ubwoba, naho amariye kurongora akajya abwira umugore ngo namuherekeza ajye hanze. Bibaho, umugore yamaze kumurambira, aganyira bagenzi be, ati njye nararigushije. Muzi ko umugabo wanjye adashobora gusohoka namuherekeje. Nuko bagenzi be baramuhana bati ntiwazagashobora wowe gacwawe. Maze rero ugende, nakubwira ngo umuherekeze, uzabyemere nk'uko bisanzwe. Maze nimugera hanze, ugaruke mu nzu ukinge ukomeze. Umureke amare nk'amasaha 2 cyangwa 3 hanze. Ubwoba buzamushiramo burundu. Umugoroba uragera, ijoro rirakuba, igicuku kinishye, umugabo ati mperekeze. Umugore aramuherekeza. Bamaze kugera hanze, umugore aramwibeta asubira mu nzu. Urugero rudanangira. Hashize akanya, umugabo ati mbengira akana. Ategereza uwamwitaba, araheba. Umugabo ubwoba buramutaha, ava mu musarani aza yirukanka, akoze ku rugi, asanga ruradanangiye. Ati kirandiye wa mugore we kingura, kirandiye wa mugore we kingura. Akomeza guhata ari ndakahondagura urugi, ariko umugore aramwihorera. Ati nikikwica n'ubundi ntacyo wari umaze. Umugabo ati ko kuremeye ndapfuye, uremeye upfakaye imburagihe. Amusaba imbabazi biratinda, umugore amubera ibamba. Maze umugabo amaze umwanya abona ntacyo abaye, abwira umugore ku neza, ati yewe noneho ubwoba nabushize, hehe no kongera kugira ubwoba. Umugore ati kugira ngo nemere ko washize ubwoba, zenguruka inzu yose, ugenda uvuga nkumva ndetse ugenda inyuma mu rutoki, hanyuma nugaruka ndagukingurira. Umugabo arabikora, arangije aragaruka, umugore aramukingurira. Amaze kugera mu nzu, umugabo ati buryo ubwoba n'ububwa. Undi ati ahubwo ni bwiza, kuko n'ubundi ubugabo butagaruka bubyara ububwa. Bugica, umugore yihutira kujya kubwira bagenzi be, ati byo mwampanjye koko byabaye byo, ubu bwoba yabushize. Abagore nabo baragenda babwira abagabo babo ngo Bwobaburakiza ubwoba yarabushize, ku buryo none havuga ngo nicyananiye abandi we yagikora. Abaturanyi ba Bwoba rero bakamwanga kuko yabarushaga ubukungu cyane. Bari barashatse ukuntu bamunyagisha ibwami birabayobera. Nibwo bagiye ibwami bajya kumubeshyera, babwira umwami bati Bwoba yaravuze ngo ubwoba yarabushize, ngo nicyananiye umwami we yagishobora, ngo ndetse n'umwami ntiyamuhangara. Ibyo babigira bamubeshyera kugira ngo bakunde bamucishe umutwe. Nyamara burya ngo yakaremye niyikamena, kandi ngo umwanza gucira ko Imana igucira kanzu. Muri icyo gihe rero hari imboga yari igize ishyano, yabaga mu ishyamba yarabujije umwami kurihigamo. Nuko umwami amaze kumva ibyo barega Bwoba, ati nimuhamagara ako kantu kaze nk'abasi. Batuma kuri Bwoba ngo ahagere. Umwami ati niko sha, harya ngo ubwoba warabushize. Bwoba ntiyarazi icyo yahamagariwe. Ati nyagasani ubwoba narabushize ndakakuroga. Umwami turabyiyemereye, noneho ibyo bakuvuzeho byose nibyo. Maze ugiye kurwana n'iriya mbogo, nuyica uzagaruke ngo uhembe, kandi nikwica uzahere mahere. Bwoba ati ese nyakugira Imana mu Rwanda, imbogo yakunaniye n'ingabo zawe, njyewe urabona nayishoboza iki? Mama turanga kujyayo ndakwica, kandi nunakunda kujyayo nayo izakwicira. Byose ni hahandi hawe, hitamo ikikubereye kizima. Nawe ati mpisemo kugenda, ruzaca Imana. Yegura icumu n'umuheta aragenda. Ubwo abantu bose bari bicaye ku dusozi ahirengeye ngo barebe ukuntu imboga imwica. Akigera mu ishyamba, imbogo yamukubise amasiza yiruka. Ubwoba buramutaha, intwara zifasha hasi, yurira igiti. Maze kubera ubwoba bwinshi yari afite, akomeza kucyurira agera mu bushorishori. Arakomeza kirenguka hejuru. Yarahanutse agwa ku mugongo wa ya mbogo, ayigundira amahembe arakomeza.
imboga irikanga, maze si ukwiruka birakomera, ishyamba ryose irarimara. Bimaze kuyirambira iratoroka ijya mu giturage. Bayibonye bavuza akamu bati yububububu, wa mugabo yashize ubwoba kuko arayizanye. Umwami ati murakanyagwa, rimwe aravuze ngo yarananiranye, singuriye umugabo utagira ubwoba arayizanye. Ati ngaho se kandi nimuyitere mwo kanyagwamo. Imboga bayitera bwoba iri ku mugongo, imboga irahirima. Umwami aramubaza ati bwoba, kugira ngo woye kwicira mu ishyamba yizane ni kuki? Bwoba tumva rero, nabonye ko ninyitsinda mu ishyamba nzabikubwira ntubyemere kuko ntawe twajyanye, bitamo kwikuzanira. Umwami atumva rero bwoba, nta kindi naguhemba, nguhaye inka nyinshi cyane, nguhaye n'imisozi myinshi, bari abaturanyi bawe bose ugenda ubatwara ubategeke, ndabakugabiye. Maze bwoba aragabana, b'abaturanyi bababera umutware.